akureba nibuka umunsi usezera papa amagambo yambwiye atuza ndeberera umwana akureba nibuka mu maso ha mama dushaka kukurekura atakana kandi nibahumure kuko nasezeranye imbere y'imana ko nzagukunda kurusha uko wikunda yo niba wibaza niba nzagukunda karamata ntakizakundutira uzahora uri my vale vale Ndahize kwa matama yao atazashoka amarira Nibi nabaza barai bishimo Oh na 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 Nugiru koba kukubabaza oya Egiuse tumutimura noroka Kuvuyu musi Sezera nyimbere imana Konza gukunda kurushuko wikunda Niba wibaza niba Nzagukunda karamata Ntakiza kukunda Uzahora uri my vale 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 valentine time Vale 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 valentine Nzagukunda karamata Ntakiza kukunda Uzahora uri my vale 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 valentine time Vale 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 valentine Nzagukunda kuri Oh yeah Nzagukundira bana Nzagukunda karamata Ntakizakundutira Ntakizakundutira Uzahora uri my vale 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 valentine Vale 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 valentine Nzagukunda karamata Ntakizakundutira Ntakizakundutira Uzahora uri my vale vale Colors and promises.
se vaya a Bambolí. ¿Qué tal prefieres? Y tú estás en otro lugar. Y eso hace que se vaya a Bambolí. Ahora, el carro chica de Gaya, y son agoneras de nuevo. Hay una posición. En algo, yo sé que no me lo he dicho en la que me lo he preguntado. Así que sacó sus hijos más. Dos hijos más. Yo me haría así de. Así que hay uso. Vamos a decir una más. Es un día hace el grado de un chile, como usamos a mujer a segundo. A la segunda. Y sacar el dinero de los hijos. A la cruz de la caída, de la cara caída. Y por mi música, el amo de chulos a caída. La vida es la vida. Abantu bakanga gutegekwa na Yesu abayobora aho basenga urugo rwabo. Icyo Yesu abategeka cyose mu gikorwa. Gusaba Imana ngo ubahe umugisha, ubarinde, maze ubabashe gukora icyo Yesu abategeka byose ku izina rya Kristo. Uremera kujyana imakire wakubera umugore w'isezerano ubane mukurikije itegeko ry'Imana byo gusubirana ukwera uzamukunda kandi uzamwubaha kandi urasezerana ko igihe cyose mukiri w'umwembi nta wundi mugore uzamuharika niba ariko biri uranzuza uti ndabisezeranye nzabikora Makile, uremera kujyana Patrick wakubera umugabo wawe w'isezerano ubane mukurikije itegeko ry'Imana byo gusubirana ukwera uzamwubaha uzamukunda kandi umukobwa w'akazi kandi urasezerana ko igihe cyose akiriho nta wundi mugabo uzamuharika niba ariko biri urambwira uti ndabisezeranye nzabikora noneho rero mwambikana impeta kandi ntabwo mwambikana nk'ibiragi umuntu wese arabwira mugenzi we ubutumwa bukubiye muri iyo mpeta ni wowe usomye nge uko abimana igisumwe umuntu ntaka batandukanye ikitwa imakire amaze kubyemera imbere y'Imana imbere y'abantu
nanje ubugabo bw'ubwiza atuko patrikana na makile kwa kile hari mugore wa patrik usabye imana ko ari ikimenyetso kumasezerano yayo ntabwo nizeye ko hasi hasa neza cyane nasanga bamwe bahagarariye igisenge batabera ikiranuka buri mubiri mu ijoro abana bawe niwe nuko yavuka niwe wabarize niwe wabagiriye neza uyu munsi bakaba bakijuka ubutayu nkuko batashikikana ubahumugisha nkuko ziwahaye ingo nziza zose zakurashe kandi uzabaye kubyara abana bazatanga ubwawe abantu bose batashiye uko uyu munsi batahane umugisha yawe tuyisabye mu izina rya Yesu ahindukire murabe ahantu ndafatire akureho ivayi inyegamo maze yereke inshuti n'abavandimwe umugeni yazanye mu muryango wabo nejejwe no kwamurikira umuryango mushya ugizwe na Patrick na Imakime nagira ngo mumfashe twifurize urwo ruhire muyamisha amaboko yanyu uhoraho abarinde abaha umugisha uhoraho amurikishirize mu maso he abarebe neza uhoraho abarebe neza abagiriye neza abaha amahoro atari umunsi gusa ahubwo by'iteka ryose akoze gahunda yacu irashoje
Patrick,
Patrick Bhove, Krishna Kevasha Anasi, Matthew Krishna Kevapriomba, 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 Matthew Matthew Krishna Kevapriomba, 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 Matthew Krishna Patrick,
Gracias.
nafashe bagiye kuyitanga. Okay. Mufatanye na community. Tukutiza amashyira ushiriye mama cyane. Yaze. Mama pode ushiriye Jean n'ora twegera se ushiriye. Ninja bonizo. Ya sigaye rwose rwose. Mwongere kunyemerera rero mukizaho abana bashika bakora abantu b'ibindi byanjye byanjye barusha isure mu cyicaro twagaho kuko umuntu wata umucyambere sigaho bakomeza kuganirire yamutaramire dore ko izuba rimaze gukenda kenda tugiye gutarama rihunge n'iryanza rihondoke ndavuga ijoro gushimira ibyo kunywa ndetse n'igitaramo cyiza tugushimira n'abana kwabyaranye twese kuko batweretse ibintu byiza Imana ibamugisha namwe bubongera rero mu by'ukuri ndagira ngo ngusabe ko umuryango w'Abagesera usanga utaramana ariko nta nubwo ndi bugusezereho cyane kuko tugifitanye igitaramo mu kandi kanya twagushimiye cyane ariko ndatekereza ko amasaha ari kugera yo kujya gusohoza ubutumwa ku mubyeyi wacu ndagije Imana ariko ndagira ngo ngusabe ko ntabwo twahaguruka tutaramenya ahubakiye abana ndagira ngo ngushimire kandi ngusaba ko waje kutwereka aho bakiye abana kugira ngo abana nibaza kubasura batazayoboza murakoze cyane kandi Imana ibamugisha nawe uzagire abagushima ukanya rero uravuze uti ntabwo nsezera cyane ariko burya gusezera ndikajya kabamo gahoro nubwo wifuza kureba aho kubakiye abana nagira ngo bampaga koni mu bagenda bakitwaze arakoze warumbwiye uti bifuza kumenya aho twubakiye abana aho twabubakiye ni Kanombe nari ngubwiye umuraho ndaza kubikubwira ndaza kuhakugeza ariko nagira ngo mu bataha ndetse wazanye n'abana bonsa hari Kanombe ni muri ruhande eh muri ruhande Kanombe urenga sekiteri ho gatoya ntacyo kumeze ubwo rero ni wacu ariko ntabwo ari Kanombe gusa ni mu Bagesera rwose urukumbira ngo ni Kanombe ariko ni mu Bagesera wazanye n'abana bonsa wazanye n'ababyeyi ndetse iyi mitobe yose irahari ariko noneho iki kibindi ntashyo yandagije Imana unamba dushimira rwose ngo yakoze ahasigariye umubwira uti azohora n'abageni azohora n'abakwe kandi tuzakomeza nakoze rero iki byifuzo unsabye ndabikugezaho rwose murakoze cyane Imana ikomeze kubaho umugisha nakoze nawe ariko uko baturagije Imana tuza mu bukwe niko n'ubundi bayituragiza dutaha kugira tuze guhurira n'ahandi y'amahoro murakoze cyane Imana ibamugisha
tugushimira urugo rushya rw'abana bashyigikira uburyo ni bumoso abavandimwe bose bagize uruhare rukomeye mu gutuma ibi birori bibaho tubasabiye umugisha w'Imana jyana na buri wese mugeze mu icumba amahoro abafata ingendo za hafi n'izakurujyane nabo kandi mu buzima bwacu ukomeje kugaragara nk'Imana kandi mu mibereho yacu ukomeje kwiyerekana umugisha wawe n'ubuntu bwawe bigendane natwe uhereye none ukageze iteka ryose amina dukomere Imana amashyi yaduhaye igitaramo cyiza mwakoze DJ Kazamure hanyuma abageni ni babanza nabo bagaragiye natwe tugakomereza ko Kazamure rwose No, agora aqui, vai comer, Comienza tu aire que está.